Hello fam, abakunzi ba KJ Hot Podcast ni kugarutse nk'ibisanzwe. Uyu munsi mbazaniye umujama wa Danje, umujama uri kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga. Bamwita Olivier Boy, afite indirimbo ye nshyashya yitwa Amusori. Aha, duha agapira rero tubone gukomeza n'ibindi. Nari narabeshye sinabibonaga, amagambo yanjye yarakubabaje. Uyu munsi nje kwicisha bugufi, nsaba imbabazi n'umutima wanjye wose. Niba umutima wawe ugifunguye, nyemerera nongere nkwereke urukundo. Olivier Boy rero ejo bundi n'umushoboye ikiganiro avuga ngo urusha Bruce Melody kuririmba. Arenze mu muntu wa Danje kabisa. Ahubwo twe turashaka kumenya none ufite indirimbo zingahe hanze kandi utubwiye n'icyaguteye kuririmba iyo ndirimbo. Amusore ko birumvikana ko wasabaga imbabazi. Mfite indirimbo 3. Cyane kutumanya nyiririmba nuko nakunaga umukobwa muri Morex mukoraho content, nuko imbanywazi ibintu nyine bitari byo mvuga yapfuye. Wamwisha hari waramubitse. Oya navuze yuko nyine yapfuye mu gushaka views. Mbona nyine ntago bicimishije n'abantu bari kunuka, hitamo kuyikora. Bahitamo gukora Amusori. Ubwo nyine bavuga ngo igitekerezo cyavuye kuri uwo mwana wo muri Mario Kids nibyo byavuye kuba waririmba indirimbo Amusori. No kuba naza mu buhanza ahubwo. We yatumye uza mu buhanza. Ariko musanzwe murakunda Michelle wa. Uramukunda? Mufitiye crush? None se dutegereze iki nyuma y'indirimbo yahawe nziza cyane bise Amusori? Urumva yaciye ibintu ahantu hose babibona ko yaciye ibintu. Ni indirimbo ya Danje nayo yanakugejeje imbere ya kamera zose uri kugera imbere. Mutegereze indi nyine nga nyuma y'ukwezi ndabatamindi. Uradutamindi ya Danje. Dutegereze twihanganye. Aha rero murabibona ko ndi kumwe n'umuhungu wanyu, mugomba kumukunda. Urumva umwana wifata akumva ko agomba gukora ibintu byananiye abandi, cyane ko biba byananiye abandi hari abantu benshi byananiye. Uyu mwana bigiye kumutunga mu munene mukunde, ariko mbere yuko bamukunda banze mbwira. Ni nabonye ibiganiro byawe, maze kubona ibiganiro byawe bigera kuri 3. Ngo watangiye ngo kuryana ngo ufite imyaka 5. Arya ngo babyita gute? Gutinika. None se Olivier Boy, gutinika? Gutinika ni icyo buzima busanzwe? Gutinika nyine ni ibijajwa. Ni ibijajwa? Ni ibijajwa ntawe nabuze icyo bisobanuye. None se uriga? Oya. Nago wiga? Kubera icyo utiga kandi mbonekeye mutoya? Navuyemo kera nyine kubera ubushobozi bukenya. Navuyemo ndi mu wa 5 ashize nk'imyaka 4. None muri iki gihe ukora iki kindi kitari kuririmba? Nikoreraga imizigo. Uri mu karasi? Uri iwacu nyine habayo ibintu byo kwikorera ibisheke. Koranga ibisheke vendi ugashyira ku mutwe ukiruka. Ukajya kubicuruza? Ukabijyana ku muhanda nyine ugahita nk'injuru nka vendi. Biba ari nk'ibyawe cyangwa biba ari ibyo by'abandi nyine? Okay, none rero ubwo nibwo buzima bwawe wabagamo utararya mu bintu by'umuziki. None rero ubu ngubu wumva intego yawe ari iyihe? Ugashaka kuba umuhanzi nyine ukabikora nk'akazi cyangwa nuko gusa byagucitse hakazamo kuririmbira uwo mwana? Oya, nzabikora nk'akazi. Urabona ubuzima bwo kwamamara uzabushobora? Nk'ubu wamamaye aho uri guca bose bakavuga ati dore wa mwana waririmbye Amusori. Urumva urabona ubwo buzima rero uri kwinjiramo bwo kwamamara, wowe wiyemeje kubabara no kwishima. Ariko ikibazo ntabwo uri kuduhera indirimbo, ntabwo uri kuziduha nyinshi, uri kuduha ugacuza kano kanya ntabwo nahita nyishyiraho kuko buragukene bigiye kureba. Nibwo ugiye kuba nuze cyane ubundi umuntu akora izindi. Mbese muri make uraduteganyiriza ibintu byinshi byo kudukorera. Ufite imiziki myinshi muri stock watubitse? Narayibitse iri mu gakayi. Iri mu gakayi warayanditse? None se nk'ubu akakayi wumva wabaye Mr. ushaka kumera nk'andi, ushaka kuba nk'andi? Urugero nka Kirisize uramujama ndamukunda. Ushaka kuba nka Kirisize? Kirisize uba wumva kandi munaririmba kimwe mwakorana n'agakoramo cyangwa uba wumva umurusha nawe? Oya ntabwo umurusha. We urabyemera ko akurusha? Ubu utemera ko akurusha? Uzamurusha. Gushaka no gushobora kandi iyo ushatse uba wanashobora. So rero njyewe ariko nari nabifashe, nari nagize ngo uri umukomediye. Mbere nibyo nakoraga. Ugezeho urabireka uvuga ati mbona ntabwo biri kurebwa nyine. Ajya mbere.
Okay, rero Olivier Boy mwamubonye, umuhungu wacu, umuhungu u Rwanda abanyarwanda bose baharaye ku mbuga nkoranyambaga. Challenge nta zindi ziri guca ibintu hano ku muhanda kereka challenge za Olivier Boy, cyane ko ngo afite na manager we. Ngahantu hose ugiye ngo uri na manager, ntujya wijyana. Ngo manager ngo niwe kumenyera buri kimwe. Manager se mwavanye wanyu cyangwa mwahuriye imihanda? Twavanye mu mwararuhanye niwe ugufata ziriya video? Oya, mbere ntabwo ari wazifataga, atangiye kuzifata vuba aho tugereye Kigali. Gusa naho mbere ninjye wazifataga nyine mu yindi phone nkabyeditingira. Ukiditinga muri telefone yawe? Okay. So rero Olivier, twabyize kuganira nawe, turashaka ko tuzakora ibiganiro taha no mukaza no kuri studio akana kuba twabiriye hano mu nzira. Wakoze ugira ibintu byiza kandi bakureba bakunde.